Murakoze Mwavu TV amazina nitwa Ihorahabona Jean de Dieu kugeza uyu munsi ntago abadepite bacu twe tubabara nk'intumwa za rubanda kuko muri iyi myaka itatu ntago twize tubabona mu kibazo cyacu kuba rero tutarababonye ni nayo mpamvu tutabara nk'intumwa za rubanda ahubwo ni intumwa zifite abo zihagarariye n'imiryango yabo mwaziriya ntebe kuko niba tutarababonye mu bibazo byacu bambwira gute ko bampagarireye cyangwa ko ari intumwa yanjye rero uwo mudepite hari ikintu agomba kumenya nubwo ari umudepite hariya aravayo akaba umugabo mu rugo rwe azaza gutanga amategeko mu rugo rwanjye ese arantekerereza ku buryo yumva yanjyana mw'iriya nzu abana banjye azabigisha ese ibindi nsabwa mu buzima kugira ngo umuryango wanjye ubeho azabikora rero ibyo yavuze yabivuze nk'uwatumwe n'umushoramari ntabwo yabivuze nk'uwatumwe n'abaturage rero ntabwo dukeneye ko batuvugira baza kuko iyo bari kuvuga kuriya baba bari kudukomeretsa mu bikomere n'ubundi badukomerekeje ntabwo rero ibyo yavuze ari ukuri nigeze ngusaba nubaka ubundi uraza kuntera inkunga nifashije gute ko hari abagomba gufashwa bari barara mu bihuru no mu makanevu bajye bagafasha abo ngabo bakabubakira n'uwo nguwo niba ubuzima bwaranze nawe bamufashe ariko twe nta bufasha tubakeneyeho rwose icyo dukeneye ni ingurane y'imitungo yacu bikuzi yabagoreka amategeko nibo bagiye bayatora uriya mudepite rero ubyo yasobanuye si ukuri amategeko bavuye mu gihugu cy'ubwongereza baza kubareba rwose ibyo byarabaye ndumva ukwezi kugiye gushira umunyamategeko yaraje ubwe anasaba n'uburenganzira muri leta yitira b'umuharaza yamaze ibyumweru bibiri mu mudugudu wacu yaje yakoze iminsi ibiri ubuyobozi bw'akagari noneho bwanga ko ngiye gukora mu mudugudu ariko nk'abantu dufite telefone yaduhamagaraga aho duhurira tukamuha amakuru y'ibyacu nta kindi yashaka kumenya uko ibyacu byatangiye uko leta yabyitwayemo ikibazo dufite ntabwo rero umuntu wagomba kumwima amakuru kuko twe turababaye amakuru twarayamuhaye aho rero niho ngiye nsaba urugaga rw'abanyamategeko nibadufashe batworohereze ibyo turi kuburanira ni imitungo irimo amafaranga batwemerere badufashe badutangire ibirego tuzabishyure kuko byanze bikunze leta ntishobora gutsinda iki kibazo inagitsinze ubutabera bwo mu Rwanda bwawe bufite ikibazo kuko ni amategeko ahari ari kiriya aho rwose niyo yonyine asabwa kubahirizwa niyo mpamvu rero leta iramutse ivuze ngo itsinze uru rubanza rwa bano baturage ubutabera bwawe bufite ikibazo aho rero niho dusaba urugaga nibidufashe abanyamategeko bafate ibibazo byacu badutangire ibirego abadafite ubushobozi babafashe uze arababuze nkuciye mu ryo uvuga arababuze abanyamategeko babunganira wenda kubera ubushobozi ubu nicyo kibazo abaturage bafite benshi twe ababashije kubona ubushobozi ibirego twarabitanze ariko abandi bari kubura kuyoboka amategeko kubw'ubushobozi bukeya nabwo n'ubushobozi bwatewe na leta babuze ubushobozi kubw'ingaruka leta yadukoze kuko umuturage yari afite uko abayeho n'ibimubeshejeho uyu munsi twabaye nk'inzererezi rero ni ukuvuga ngo babuze ubushobozi bwo kujya mu mategeko ubwo nkaba nsaba rwose urugaga nirudufashe abanyamategeko begere aba baturage ibibazo byabo babitange mu mategeko atanga ibirego n'amatariki twarayabonye abandi kubwo kubura ubushobozi nyine nabo bashakaga n'ubu ngubu hari benshi rwose ubushize nabwe mu itangazamakuru nabwe leta nabwe ati mboneyeho kubabwira yuko kubw'igihe mwaduhaye gihagije cyo gutekereza ubu ngubu twese tugiye kwibuka amategeko uzajya mu iriya nzu ni wa wundi wabuze amahitamo ariko ziriya nzu ntabwo tuzishaka bazazihe abazisinyiye abo bazisinya atari bari abazisinyishwe ku ngufu kuko hari abo bakurisha amasezerano ejo bundi yo ku ngufu nibo nabo bari kujya mu mategeko nabo bari gushaka abanyamategeko baburanira hari abo basinye ku ikubitiro mu kwezi kwa 12 kwa 2017
aburo 79 nibabahaye mu mazu ariko abandi ducyo dukeneye ingorane ikwiye mu mafaranga nani mfite uko umuryango wanjye na uteguriye uramfashe unjyanye mu nzu chambrette ugiye kuntuzamo n'umuryango nari mfite amazi akodeshwa n'inzu yanjye impagije yamazu nagenye ngo umuryango uyu n'uyu bizabyishyura abanyeshuri abana banjye bige ahandi nkuremo za mitiweri ubuzima bukomeze n'ibyo kurya mbikuremo urangije bya mutungo wanjye wose urawufashe ubuvunjemo chambrette urumva karengane kari hariya ni naho twebwe tuvuga ko bazatujyane mu turimirambo ntabwo biriya bari gukora ijambo rirakomeye ya bazatujyane mu turimirambo ntabwo ari ubwa mbere tubibabwiye ari ya mazu bazatujyane mu turimirambo kuko nubundi nta bitane no kugushyingura rero niba batubahirije ikitegeko rigena ntabwo ziranze tuzazifata ube gufata imitungo y'umuntu bayigira mitiweri harabakwiye gukorerwa ibyo ngibyo harabakwiye gutekererezwa none se aho nayo ntese nayo mfite amazi sare mfite umuriro nibabaze niba hari inkunga bigeze badutera niko twizaniye amazi n'umuriro twigira kuri wasake tugura amapoto tuzana umuriro mu ikaritsiye n'amazi nuko biro twebwe niba duha uburenganzira ku byacu ahubwo bo bubake inzego baravuga ngo mutazongera guteza akajagari niba batinya ko twateza akajagari ni uko ubuyobozi bwabo ufite ikibazo ntibubake inzego none zikumira ku kajagari nizimara gukumira ku kajagari ntikazongera kubaho ariko nkanjye sinshobora kongera gutura mu kajagari mpawe amafaranga nabariwe natura ahandi ahantu heza dukunda kuvuga ngo ni mu bandi bana nahita nzamuka mu ntera rero be gufata umutungo w'abaturage imitungo yacu ngo bayigire mitiweri nkuko nabo imitungo yabo nta wayigira mitiweri ngo babyemere natwe ntago imitungo yacu bayigira mitiweri ngo tubyemere ni kwivanga mu mitungo yacu nibaduha uburenganzira ku mitungo yacu bakurikiza amategeko ubundi bategereze ahubwo uzarenga ku mategeko nyuma y'icyo gihe aba aribo badutegera ryango rero rwose turayisabye nihaguruke idufashe niba koko itegamiye kuri leta cyangwa niba yegamiye kuri leta nyine biragaragazwa n'uko ikomeza guceceka ituze rwose ni ikimenyetso kigaragaza ko yegamiye kuri leta rira jambo ryo kuvuga ngo utegamiye kuri leta turahita turikuraho tuzaba tuvuga ko ari imiryango yegamiye kuri leta rero ndasaba rwose iyo miryango itegamiye kuri leta ihaguruke idufashe rero ijambo rya nyuma ryo gushimira ndashimira itangazamakuru mu by'ukuri itangazamakuru twaribonyemo nk'umuyobozi mwiza kubera ko niba wandikira umuyobozi ukandikira akarere iyo nakandikiye nta muntu umenya ko nakandikiye ni njye gusa ubimenya n'uwafashe ibarwa yanjye rero iyo yifashe akayijugunya iwe nta nubwo zigira agaragaza ko nigeze mwandikira ngiye nzabigaragaza kuko n'ubundi tubigaragaza bitewe n'amapuresi bose bagenda baduha ariko iyo itangazamakuru mu by'ukuri twaribonye ndetse no muri ibi bihe turi kuribona rwose pe ririmo riragaragara cyane rikatuvugira nubwo gusa leta itarava ku izima ariko baravuga baratuvugira rero turabashimira kuko baje bakenewe muri iki gihe nkaboneho no kugaya zimwe amwe mu matangazamakuru afata ukuri akakugoreka fatiye kuri radiyo Rwanda na televiziyo Rwanda impamvu mvuze gutyo mu bibazo byacu bikomeye bagiye baza bakabanza bakabrifinga abantu bakabategeka ibyo bagomba kuvuga byiza biri kuri kote ya leta mu by'ukuri bakabanza bakabategeka ibyo bavuga utakwemera kuvuga ibyo bakubwiye kuvuga ntibaguhe umwanya cyangwa se banahugura ntibaze kubitangaza bagatangaza ibyo wavuze ibyiza gusa leta ikeneye kumva rero nk'ayo matangazamakuru nta nayo dukeneye muri bino bihe mugaragaza ukuri ibyiza muyivuge ariko n'ibitagenda nabyo bivugwe rero nkaba rwose ndashimira itangazamakuru nivuye inyuma mugakomerezaho kuko iyo itangazamakuru iri gukora neza akarengane karagabanuka. Ibinyarutarama mu mujyi twe
guhaguruka nuko twabonye ariyo mahitamo tukavuga si uko tuyoboye ko batwica badufunga byose nuko batwamaze kubyemera natwe byumvikana ko rero abahanze mu byaro ewewe ntabwo byumva se mu byaro barashize ahubwo imbere hari igihe bampamagara navuge ngo kitangaza makuru kaba ngo barakwica kwati twamaze kwemera gupfa ariko rega no icyo njye no bicaje kandisha abantu bakirenge rwose kuko gupfa buri wese wavutse akaza ku isi azapfa kandi nta nubwo bizarenza imyaka 120 cyangwa uzapfa we agira ngo azatura nk'umusozi se burya icyo rero ni igikangisho iyo ni imwe no muri sisteme y'iterabwoba umuntu agatangira kugutinyisha urupfu buriya ikonda gukoreshwa cyane n'abanyepolitike ikonda gukoreshwa n'abayobozi n'amatorero abapasiteri hari abantu abo bitanga abo bahanuzi hari abantu bakoresha iyo nuze yo kuvuga ngo urapfuye birarangiye bivuze bla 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 ukagira ngo muri bo hari umuntu buriya nta muntu ushobora kugenera gupfa abantu bashobora no kwicara bakajya inama yo kugupangira kukwica ari nikozwe n'abantu rwose banabifite ububasha ariko kubera Imana itabishatse ntibikunde so bakanabikora bigakunda kubera ko Imana ari uko ibishaka ariko ntabwo bene abo bantu barahari b'abakozi abakozi bafashe abantu gucyura bafashe Imana rimwe na rimwe tunabita abandi bafashe Imana gucyura abantu rero nabo ariko baba bafite abandi izakoresha bakabacyura kuko we ni icyo nuko uruhererekane rumetse niba mu bintu byica abantu harimo n'abantu bica abandi ntabwo twabibakuramo barahari abo rero bakorera Imana mu kuyifasha gucyura abantu ariko nabo hari abandi Imana izakoresha niba nabyita Imana babyita Satani nta wamenya ikibakoresha icyo ari cyo ariko hari igikore ikigukoresheje haba hari undi muntu ukizakoresha nawe akagukura mu nzira gutuma wowe ujya upanga kwica mugenzi wawe haba hari undi muntu kizongera kizongera kigakoreramo kikuvuyemo uwo munsi kuko we ntiwakwica kikamukoresha nawe akaza akagucisura akagukuraho ufite nuvuga ngo uwo mwuka mu bantu baha agaciro bari bakwiye kuwikuramo kuko bawukoresha bakawemera kuwukorera atari byo nabo hari abandi umuntu wese akabaye umugira akaba ati toka genda ujye gukorera mu bandi buri wese akabyikura none Imana ikazakoresha ibindi bindi niba ari Imana icura abantu niko njya numva ngo abantu bitabye Imana urumva ibintu nk'ibyo ngibyo so unyibukije nyibukije umuntu kwa dukunda kublaga none uko bijyanye no kwica abantu arambwira yarabwiye ngo rero ngo umuntu wabwira ngo arakwica uzabwira ati nyica ariko ngo imbwa izankurikira noneho undi narambwira ngo umuntu nakubwira ngo arakwica uzabwira ati undiho nawe bakuriho cyane burya niko biba bimeze hari nubwo uburi kwicukurira urwobo vuba vuba kuko buriya iyo uri kongera ibintu ukora bibi ni ukuvuga ngo uburi kurushaho kujya habi hari umurongo ugeraho nawe ubwawe ukawurenga ukawure iyo urenze rero uba utari busubire inyuma kandi noneho iyo wamaze kumenya amabanga menshi y'abantu bapfa oredi nawe uba uri muri risike yo gupfa ni ukuvuga ngo nuramara kumenya yuko hari abantu babiri ari umuntu akugira inama yo kwica abantu babiri uzamenye yuko ni wica uwa gatatu uwa kane nawe ushobora gupfa kuko uwagukoresheje ubwe afite ubwoba ko umufitiye amabanga y'abantu yishe aza kugira ngo akomeze ategereze kwica abandi azabanza gukize wowe agukure mu nzu utazamumenera amabanga so rero abantu bajye babimenya niba wishe mugenzi wawe ku mabwiriza uhawe n'umuntu uwo ari we wese ujye umekinga ashobora ko ariwe hazakurikizaho kuko icya mbere umubica amabanga kandi ntacyo mupfana n'akazi mwahuriyemo ibintu uri gukora ni ibintu bitemewe kubera yuko abizi yuko abigukorera mu buryo butemewe nawe azagukurikizaho akwice niko bimeze niko sisiteme ikora iyo sisiteme y'abantu bicana niko itera niko batabimenya so rero abantu bafite ibiti mu matwi hari tuba twababwiye pe tugerageza gukoresha muri bwa buryo bw'itangazamakuru bwo kwigisha abantu tukabigisha kutagira nabi ariko ntabwo babigeraho ariko wenda uriya nta wamenya amatwi arimo urupfu niyumva ibintu nk'ibyo ntabwo apfa kumva ariko abantu babyumvishije isi yaba nziza cyane twabagira paradiso.